twashyize hariya akoro habaye inkuru nyinshi habaye inkuru nyinshi genda ashaka kuza kugaruka kuri zimwe mu nkuru iyi sinzi niba abantu bari buyigira inkuru ariko genda imo ndibaza rwego rwa leta ababyeyi sinzego zitandukanye nk'iyo umwana yambaye imyenda y'ibirango by'inzoga yamamaza inzoga umwana uri munsi ya 18 se wenda avuga umwana nyina umwana ugana gutse ubwo twavuze umwana tuvuga umwana munsi ya 18 noneho katuve no kwa 18 nage no munsi y'icu umwana akambara ikirango gye kiri muri gahunda ya NCPD kugeza kuri 6 gye wicyo nibaza koko ni byiza ko Rayon Sport yagombaga kwizihiza ibirori byayo ikabyina ikatwara n'abaterankunga bayo imanitse za kanari na Skol ariko ni byiza ko umwana yambara ikirango cy'inzoga ari ikibazo se bivuze ko azakura yinywa umwana iyo yambaye t-shirt iriho Spider-Man twese tuzi abana iyo bambaye udushushanyo ku myenda yabo baba bazi icyo ari byo bafite ukuntu babyumva afite n'umuhate wo kwiganisha cyane akajya avuga ati wajya no mu isoko utinda kugura igikapati kiriho Spider-Man ati urangurira ingofero yo kujya mu mazi ati iriho Spider-Man nyine ukumva bafite inkuru y'uwo muntu nk'umwana iyo yambaye umupira uriho Skol bamubwira ko kiriya yambaye ari iki hari tumwerese nabyo ngira ngo sinzi niba abantu bazabiganira mu rwenya biratangaje kubona minisitiri w'ubuzima Dr. atanga ubutumwa budafite ururimi buvugwamo hari ijambo se bwumvise ritumvikana kunywa lesi ibyo bintu byombi ntibijyana biterwa n'aba ari kubwira bafite ikibazo urubyiruko waba yaraje akavuga ati mu kinyarwanda imfura ni inzoga n'imfura ikanyobwa n'indi mwige kuba imfura kugira ngo mubashe kunywa inzoga ubwo mutaraba imfura nimuzireke hanyuma akazana n'indi ba Bruce Melody n'abandi bakaza bati bakoboye ibintu si wa net umweresi sinzi ejo ubundi wabonye yagiye kwihura na state minister we Ivan Buteri ati yivuze tumweresi ubuvuze iki ni impamo ya muntu abavuze ngo butumwe iki gusa hariya ni imvugo ariko niba bari mu nzira itari ikinyarwanda gifatika nyacyo bakaba bananywa inzoga mu buryo butari bwo natwe tukabasangayo ikibazo ni uko tumweresi yabaye ijambo ariko bakayinyweraho ibirenzeresi we ntabwo tukinywa resi turanywa inzoga hagapfa kunywa hagapfa wakumva ritarahena ngo uracyari muri resi hagapfa uruganda abanywi tugahwera ntibikabe kandi inzoga ariko jyewe ku bwanjye komenti yanjye ntabwo nakunze kubona abana bafite ibirango by'inzoga ese nta wundi muntu ufite mu nshingano kurera umwana wabonye ko kira kintu atari cyo niba bariya abana ari abafana ba Rayon Sport n'ababyeyi n'abandi nkabo niba ikigo bambariye cyamamaza inzoga t-shirt barazidodesheje cyangwa baraziguze umwana mumwambitse umwenda uriho kanari nabwo nabonye nayo bayamamaza mukamwandikaho Rayon Sport gikundiro y'amazina yose bayita uriya mwana yabafana ariko sintekereza kuri bwambi ku mwana w'imyaka 6 ikirango cy'inzoga ngo azajye kugera ku myaka nk'iya Benjamin atanywa resi aranywa amacupa kabura agipakira n'ese andi magambo iyo bigeze ku nzoga niho biba ikibazo hari ibintu umwana atakwambara urimo uratekereza umwana yambaye umupira urimo uvuga ngo dukoresha agakingirizo bagakoresha iki bagakoresha iki uyu mwana arimo arabwira abandi ngo bakoresha agakingirizo bagakoresha iki hari ibintu arabwira bakuru ngo bakore iki ubundi umuntu umuha ubutumwa yatwara nawe ariko azi icyo buvuze nabo yishyikiraho yabubwira we azi icyo bivuze none umwana yambaye umupira wanditseho ngo dukoresha agakingirizo sibyo ariko yarangiza ukanamwambika Skol cyangwa indi nzoga ndimo ndatekereza ko nyushaka ko arijye ufite imyumvire iciriritse ariko umwana hari ibintu atakwiye guhabwa ubuse ko kera abana twajyaga tubabeshya yabona nka papa anywa akantu abaza ngo papa anywa ibi n'ibicyungu tuti ni umuti wa papa kugira ngo atazanywa kuko umwana azi kumutunywa umwebwa na nyirawo kandi urasharira none uramubwa uti ni inzoga akabona papa akava atari kwinyagwa inzoga iraryoha yaguciye urwaho y'ibicupa nawe akanywa ngo yumve uburyohe ugasanga kono yagakonoje kandi agomba kukwibakanywa kuko ubwo
ubwo buryohe na warabukeneye none ubwo bigenze kuri cyo scove twigire mu turumirwa nkuko wa mu pastor bavuze ngo yari yarabivuze ko tuzumirwa nkuko turumirwa gusa giye nabigaya nabandi babirebe bashaka uburyo bagira inama abafana abana mu bahema t-shirt ya majezi yamamaza ibindi bikorwa bitarimo iby'umwana atageraho kuko kanari umwana yakurikiraho filime y'ibitende kuyamamaza ntacyo bitwara byaba ari rya rembo rigana aho abana bateraniye ryaguye ntabwo ari byo ntabwo ari byo mubyeyi we wambitse umwana wawe ikipe ya bufana Rayon Sports wabikunze ariko ntabwo ari byo abwo ari byo pe Rayon Sports yambara ifane yambara peri ariko ntabwo akwiye gushyiraho burarirwa ngo ashyireho score ashyireho cyaba ari mpamvu se ndabaje babwira ababyeyi iyo bagiye mu mashyaka ngo abana mu bajyana abana se ubona tubajyana mu mashyaka bakambara impira oya barana basohoraho nicyo bivuga niba umwana mutamwemera ko ajya mu bikorwa bya politiki ntinjire mu rukiko kuko ajya mu ruganda rw'inzoga umwana n'umwana ngawe ako nakanyuzemo hanyuma abahanga muri byo baraza kumbwira icyo bivuze ejo bundi twabonye inkuru isohoka Scove inkuru irasohotse pe cyakiruko masanga benda bamushakire cyakiganiro nakoze mwishyiremo akantu ka mbere nayo narabwiye abagore ko dufite ikibazo cy'ubukene bukabije mu miryango yacu dufite igihugu cyitwa igihugu kiri mu nzira y'amajyambere noneho kongera amasaha yo gukora no gushyiraho uburyo bwo gukora murongera ubwo kuryama tukabyara tukanywa igikoma tugasinzira mwabagore mwe nimucece kiri itegeko rigasohoka muraho murebera ngo babahaye iminsi yo kuryama muraryama muryamye ntimuzagaruka ku kazi ibi n'ugushakira ikibazo aho kitari bagamije kutwongerera ubukene dufite nabwo butatworoheye barabakubita amezi atandatu y'ikiruhuko ngo mwabyaye mugende mugiye muragaruka akazi kabo nyinyi uzagaruka akazi gafite nyirako icyakabiri umugabo ufite umugore akoresha atwite azavuga ati imana nabonye imana imunzani asinzabone imukura ati wamunterera inda woye amuteye inda se ko yataha kandi ukagumuka muhemba ahubwo akavuga ati byagenda bizagenda bite ngo bwire kontara irangiye nabwiye abagore ko ngiye kubagira inama y'ukuntu tujye kujya dukora CV ariko se wamugana tuyiyo nama tujye muri byinshi cyangwa tugushe ku iyo nama oya buretse inama ya mbere ni ukujya wandika ngewe Mutesi Scove mwene runaka na nyiranaka wavutse umwaka uyu n'uyu nkavukira nkiga ibi nkakora ibi nkaba ntuya NB naboneje urubyaro burundu shyiramo icyangombwa cya muganga waboneje urubyaro nifungishije burundu kugira ngo hashyiramo na certificate muganga yampaye hanyuma ndi umukoresha ubwo navuga ni umuntu arakora nk'umuyahuzi nicyo ntagateganya ko hari uzamusimbura oya icyo bivuga ni iki umukoresha azajya avuga atawisige wahera nari nzi ko uyu mugore azabyara ameza ane yose akayamara adahari bagore mukora CV mujye mushyiramo n'icyangombwa cy'uko mwaboneje urubyaro bya burundu akantu kifungisha burundu ako kantu mukongere muri CV ibitari byo mu myaka 38 naboneje icumi oya mfite oya byo kuboneza wagakuramo wakaraye kagiyemo wandika uti yewe Scovia uzana icyangombwa cya muganga giteho kashe na dogiteri byemeye naboneje urubyaro bya burundu certificate uyikubitemo ijyane na diplome mukoresha azabateka mukoresha ajya asoma avuga ati okay Scovia uyu turi kumwe injira asome madamu wa Samu mfite imyaka 29 mfite umugabo n'umwana umwe atuyashigajeho batatu turi Jeanne Marie atashigajeho batatu abare imyaka 3 abare kubyara inshuro 6 abaremo reka tubanze dusome mu gika cyacu cyo hagati cyo muri iyi nkuru yari ku gihe ikaba no kuri Domain News aho bagenye ibyo abantu bazaruhuka umugore ngo azaruhuka igihe iruhuko kingana iki busanzwe twaruhukaga igihe cy'amezi atatu ibyumweru 12 amezi atatu nibwo bibarika neza ku mugore wabyaye kugira ngo asubire mu kazi ariko ubu ngubu ni 18 byanze ko nzurumva ko hari akantu kiyongereyeho bayagize 13 n'igice ubundi 18 buriya ngaho yabarisoma inkuru uko yanditse inkuru iravuga ngo ngo hasohotse itegeko rishya ryerekeye ubuzima n'umutekano mu kazi ku kazi ari naryo rikubiyemo ibiruhuko bihabwa umukozi ryemeje ko umugore wabyaye azajya ahabwa ikiruhuko kingana n'ibyumweru 14 mu gihe iminsi yahabwaga umugabo we yongera bishobora no kugera kuri 12 cumi n'ibiri
iri tegeko rigena ko umukozi w'umugore wabyaye afite uburenganzira ku kiruhuko cyo kubyara kingana n'ibyumweru 14 bikurikirana birimo ibyumweru 2 ashobora gufata mbere yo kubyara ariko ni muri 14 cyangwa oya hari 14 wemere gutangira ubyara buretse nsubire mu kigero wabyayeho samu samu ntugume ku nkoroga buretse yego rigena ku mukozi w'umugore wabyaye afite uburenganzira bw'ikiruhuko cyo kubyara kingana n'ibyumweru 14 bikurikirana birimo ibyumweru 2 ashobora gufata birimo Muri 14 harimo 2 ashobora gufata mbere yuko abyara akavuga ati ndabizi ndananiwe ndananiwe ukuntu reka mbefashe bibiri reka nkomeze iyo hari ingorane zabayeho zishingiye ku kubyara zaba ku mukozi w'umugore wabyaye cyangwa umwana wavutse bikomezwa bikemezwa na muganga wemewe na leta umukoresha aha uwabyaye ikiruhuko kiyongera kitarengeje ukwezi kumwe kandi gihemberwa kuri bya 14 umva umuntu wari bamukoresha amezane katwemere ko sabe ministri w'ubuzima akora ibishoboka ngo abagore babyara abana bameze neza n'abagore bameze neza umwana na nyina ariko katuvuge ko habaye ni kesi umugore akabyara koko akabyara umwana ufite ikibazo cyangwa nawe ubwe akagira nawe akagira ikibazo aruhuka igihe cy'amezi 5 yongerwaho kundi kwezi mu gihe umukozi w'umugore wabyaye umwana upfuye kuva ku cyumweru cya 20 cya 20 cyo gusama ari ibyumweru by'umugore ni bingana 32 ahabwa ikiruhuko kingana n'ibyumweru 8 bibarwa uhereye igihe umwana yapfiriye ubwo n'amezi 2 ikiruhuko nyuma yo gupfusha wabyaye wapfuye se si umunsi wabyariyeho uwo mwana wapfuye ibyo babara agahabwa ikiruhuko cy'amezi 2 umukoresha yishyura mu gihe cy'ibyumweru 6 umushahara w'umukozi w'umugore wabyaye umwana wapfuye naho urwego rufite ibigenerwa umugore uri mu kiruhuko cyo kubyara mu nshingano rukamwishyurira ibyumweru 2 bya nyuma urwego n'uruhe tatundi bakata kumva umukozi andi bakata ni mu gihe kandi umukozi w'umugore wabyaye umwana agapfa nyuma yo kuvuka ahabwa ikiruhuko cyo kubyara kingana n'iminsi yari isigaye ku kiruhuko cyo kubyara uvanga umwana apfuye wabyaye umwana ari prenatal akavukira 7 oya mu gihe umugore yabyaye umwana agapfa nyuma yo kuvuka ahabwa cya kiruhuko cyo kubyara yarasi cyari gisigaye kandi agakomeza agahabwa umushahara umukozi w'umugore ukuyemo inda yaratwite mbere y'ibyumweru 20 kuva asamye ahabwa ikiruhuko cy'uburwayi akurikijwe amategeko abigenga yabarwaye ese mbere yaho ntabwo bikibarwa umukozi w'umugore wabyaye umwana igihe cyo kuvuka kitaragera ahabwa ikiruhuko kingana n'iminsi yari isigaye kugira ngo umwana avuke avukire igihe gisanzwe cy'amezi 9 muri icyo gihe umukoresha n'urwego rubifite bigenerwa umugore uri mu kiruhuko cyo kubyara mu nshingano buri wese yishyura umukozi w'umugore wabyaye 1/2 cy'umushahara aha rero kambereke wenda basi bo benshi reka tuvuga babyaye ariko bibaho umuntu akavukira amezi atariyo umwana yavukiye amezi 7 yarashigaje 2 ngo avuke 2 barayongera kuri ayandane aya 2 ariko bazajya bamuha 1/2 cy'umushahara ntibahembwaga 300 afata iry'5 none natangira cya kiruko cy'umubyeyi oya bazayagabana umukoresha na cya kigo bazayagabana ariko umubyeyi warayabona yuzuye yuzuye buri umwe atanga igice n'undi atanga igice uyu mugore rero wagize ibyago akabyara umwana utujuriye araruhuka amezi 2 yayanda yaburaga ngo ivuke bayongere kuri 4 yari inyuma kuko niho bazabara ko 9 yuzuye yavutse saa 6 yego niba mara kuzuza 6 bashyireho n'ukwezi kw'ikiruhuko k'umukozi saa 7 ashobora no kuvuga ati nyuma y'uko yandikiye ageze umwana avukanye akabazo bamukubita ukundi kwezi
Nabaye umunani.